Murakoze cyane urugendo nari nagiyemo rwamaze ukwezi nari ngiye muri Korea ku cyicaro gikuru cya Taekwondo ku isi kwitabira imyitozo yo ishyira abantu ku rwego rwa Taekwondo Master International Taekwondo Master iyo ukoze iyo myitozo ukayitsinda uba ubaye master ku rwego rwo hejuru kandi mu rwego rw'isi nibyo rero nari nitabiriye yari imyitozo igomba kumara ukwezi twahuriyemo n'ibihugu byinshi ibyo muri Afurika ibyo mu burasirazuba bwo hagati muri Aziya ndetse na Amerika y'Epfo n'igihugu kimwe cyo mu Burayi iyo myitozo rero ubundi ku bijyanye na icyo nakita inyigishirize ya Taekwondo buri muntu wese ushaka gukomeza gutera imbere muri Taekwondo agomba kuyikora kuko ivuye kuri iyi ngiyi ko mvuye gukora hari indi myitozo ibiri isigaye ariko umuntu ayikora uko amadana agenda azamuka bifasha iki rero bagutoza kwigisha Taekwondo ku rwego mpuzamahanga ibikubiyemo ibice bitanu byose bya Taekwondo bya bindi bimenyerewe bya siporo byo gukora competition hakarimo bya bindi byo kwiyerekana twita pumze hakaba harimo ibijyanye na n'inyigisho z'ibanze za Taekwondo twita basic movements hamwe n'ibijyanye na self defense kwirwanaho mu buzima busanzwe ariko hakaba igice kinini kijyanye no kwiga imitekerereze n'imyumvire ya Taekwondo Taekwondo philosophy hanyuma rero ukoze ibyo ngibyo nyuma yaho ugomba gukora ikizamini uyitsinze nibwo baguha impamyabushobozi nagize amahirwe rero ngitwaramo neza kuko ni njye washyikirijwe impamyabushobozi n'umuyobozi mukuru wa Taekwondo ku isi njyenyine abandi bose impamyabushobozi zabo bazahatanzwe n'abamwungirije ushinzwe igice cy'ibihugu by'amahanga bitari Korea niho batanze impamyabushobozi muri Taekwondo rero guhabwa iyo mpamyabushobozi n'umuyobozi mukuru wa Taekwondo ku isi aba ari ikintu gikomeye bivuga ko wahize abandi mu byo wakoze ni amahirwe nagize rero kandi n'amahirwe ku gihugu cy'u Rwanda kuri Taekwondo y'u Rwanda kuba narabashije gukora imyitozo bwa mbere ndetse no kwitwara gutya iyi myitozo nkuko nabwiye yitwa International Taekwondo Masters Course bakwigisha kuba master nyine iyo utarayikora ntabwo uba ufite ubwo bubasha ni ukuvuga ngo nayikwigisha Taekwondo atari mu Rwanda gusa ku isi yose hanyuma rero icyo bakwigisha ni ikintu kwigisha Taekwondo iri standard y'umwimerere mbega reka byitwe gutya ifite ubuziranenge bwose n'ubundi tuba dusanzwe dukora ibyo ariko hari ibiba byarahindutse kuko siporo iyo ari yose umukino wari wose ugenda utera imbere haba hari ibyahindutse haba updates mbishyize mu rurimi rw'amahanga izo updates rero nize ngomba ntabwo ari ukuvuga ngo nshobora ya ngomba kuko ni itegeko iyo utabikoze abaguhaye iyo mpamyabushobozi barabikubaza ngomba kubisangiza abandi ngomba kubitoza abandi bo mu Rwanda kuko icyo bantumye ni ukuba umwarimu wa Taekwondo kuko no mu masomo twiga ajyanye na yaba ari teori yaba ari pratique 50% aba ari kwigisha abandi indi 50% akaba ariyo kukwigisha wowe uzigisha abandi rero ibi ngibi bizadufasha cyane mu bice byose bya Taekwondo uko nabivuze ari bitanu harimo bibiri dukoreramo competition icyitwa pumze n'icyitwa kyoroge kurwana ndetse no kwiyerekana